Buri umuntu buri asarura ibyo yahinze ntago uzayamurima ngo uhinge ibyo hanyuma ngo uzasarure ibyitaye n'uhinge ibigori uzasarure ibigori n'uhinge rero ubu ni umusaruro wacu paraporo ko tuba twakiriye ibintu byo nibaza ko iyi match twagomba kuyitsinda iyo dushyiramo imbaraga niyo twongerezaho umwe 10% ya effort twagomba gukoresha muri match nk'iyi twagomba kuyitsinda ahuri nicyo ngiye kwiga kugira ngo ndebe ikibazo kiri hehe icyo nkubwira nuko igikombe ni kimwe gitwarwa na ekipe imwe nawo gitwarwa mu ekipe yose rero muri classement bawo wa mbere wa kabiri wa gatatu ugeza ku wanyuma ku buryo habaho uba muri relegation akamanuka hasi hanyuma icyangombwa ni ukureba eske wavuye ugeze he ejo urashaka kugera he bikajya mu ntego ufite bikajya mu byo wifuza tuzabibona no hanze iyo ekipe ifite ama objectif iricara igakora bilan yarangiza gukora bilan ikavuga ati ndashaka ko tuva hano twahe tugize tugira handi hano nibaza ko ari ubwo buryo bwiza bwo gutegura intuza ukavuga ati example nkubwira ni ukavuga ati Kiyovu tuvuye ku gikombe mwaka ushize twari hafi aho ku inota rimwe ubutatubwiye tukirwanira ka turi ko twitwara nibaza ko ari bwo buryo twaragihataniye ariko twaragihataniye kubera ko muri faza ari niba twashe kwa twara ba mbere ntabwo tuvuga ko twagihataniye petete no kwibaza nyuma ya faza rero turahabaye iki icyo ni kibazo abantu bagomba kwibaza kandi nibaza ko nta cyahindutse babayobozi n'abandi abatoza n'abandi abakinnyi babandi hashobora kuba hariyongereho n'abandi bakinnyi urumva deja icyo ni cyo kiri akenshi yagiye mwibaza ukibaza ugakora za zijijima zanyu ariko si ikibazo ariko iyo nicyo kimuntu yakwibaza eske habaye iki hagati kugira ngo ekipe ishobora kubura ni performing neza muri faze retour kuri jyewe nibaza ko ni gahunda y'ubuyobozi bwo bafite impamvu jyewe ariko kuri jyewe yaba na umbaje point de vue yanjye twakina match nyinshi twakina competition nyinshi kugira ngo niba tubuze competition imwe tubone indi ukora investissement mu kintu kika progressa muri intuza muri marge de progress peut-être utifuza ejo ukagishyiraho indi politique cyangwa n'izindi strategies zatuma uzamura urwo rwego rwawe ibyo ntago ntacyo bihinduraho uno munsi ni investissement ukora mu ntuza hose n'ese ubwo Kiyovu ko yakoze investissement mu mwaka utaha ikaburi inota rimwe yese bireka yarakomeje ni mpamvu none munsi iri yaratanu kandi félicitations kuri Kiyovu yadutsinze uno munsi ko tuvanye imyaka myinshi umbonye no mushomere kandi ni nubyifuza uya ndabizi ko ndavuga n'uwabyifuza ntago akazi nkora ntagakoze imyaka amaze muri aka kazi nta sindagashomera mu kabisa